Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Yesu ashimwe bene data. Nkuko mubizi amazina yanjye nitwa Florien Musabyimana. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya, ibice byaho 6 umurongo wa 7 turasoma tugeze ku murongo wa 9. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ntimuyobe, Imana ntinegurizwa izuru, kuko ibyo umuntu abiba ari byo asarura. Ubiba umubiri we, muri uwo mubiri azasaruramo kubora, ariko ubibira umwuka, muri uwo mwuka azasarura ubugingo buhoraho. Twe gucogorera gukora neza, kuko igihe nigisohora tuzasarura nitutagwa isari. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Bene data mu nyumva, tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ibyo umuntu abiba nibyo asarura. Iri jambo Pawulo aryandikira Abagalatiya. Nk'uko mubizi, Abagalatiya ryari itorero ry'Imana ryabyajwe ubutumwa bwiza n'intumwa Pawulo. Hanyuma mu nzandiko yagiye yandikira amatorero yabashije kubyaza ubutumwa aho yagiye anyura hose, agakurikirana amakuru yayo, ubuzima bwayo. Noneho aza kumenya inkuru yavugaga yuko Abagalatiya barimo bakurikira Imana, bari bakijijwe, bihannye, bemeye kuzinukwa ibyaha. Nk'uko umuririmbyi avuga ngo uwaba atinyutse ibyago byose naza akurikire umwami Yesu, nta cyamurekesha iyo nzira ye yo guca mu nzira ijya mu ijuru, nta cyamurekesha iyo migambi ye yo guca mu nzira ijya mu ijuru. Noneho nyuma amenya amakuru yuko basubiye inyuma, barimo bivuruguta mu bitari ngombwa, mu bidafite umumaro, mu byaha, bagata umwanya wabo mu by'isi. Umwanya batangaga ku Mana barawugabanya, ahubwo bajya mu matiku, bajya mu nzangano, bajya mu gusebya Imana. Babona umwanya wo gukorera Imana ari ukuwupfusha ubusa. Pawulo rero biramubabaza, abandikira uru rwandiko. Murabizi ko yabandikiye uru rwandiko rurimo ibice 5, ariko ageze kuri iki gice cya 6 aho dusomye, arababwira ati ibyo bintu niba ari n'inyigisho, niba ari naho mubivana, ntabwo ari byo. Imana ntabwo ari uko ibigenza. Bibiliya yo iratubwira ngo ibyo urabikora nka kwihorera, ukibwira ko mpwanye nawe, ariko umunsi umwe nzabishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo nyuma y'ubu buzima tunyuramo umunsi ku munsi, hari evaluation, hari igenzura, hari isuzuma, hari ikizami abera bazanyuramo, kugira ngo ibintu byose, imirimo wakoze uri mu isi itunganywe, ice mu muriro. Iyakozwe ari iy'Imana itambuke, iyakozwe atari iy'Imana ishye. Niho rero yababwiye ngo ibyo murimo ntabwo ari byo. Ntimuyobe, ibyo umuntu abiba nibyo asarura.
iyo wihaye kunezeza umubiri cyane, icyo usarura ni umubiri. Murabizi twese tuzapfa, nyuma yo gupfa rero nta kindi, umubiri urabora. Ariko utita ku bugingo bwe, utabiba mu mubiri akabiba akorera Imana, ingororano ye ni ubugingo buhoraho, niko yababwiraga. Arababwira ati rero ntimuyobe, ntibabashuke, ntimwibwire ko ibyo murimo ari byo, ahubwo muhindukire mukorera Imana, kuko gukorera Imana niho harimo ingororano. Kandi abagira n'inama, arababwira ati ntabwo ari icyo gusa, ikintu nge nababwira mukwiye muri iyi minsi ni uko tudakwiye gucogora gukorera Imana neza, kuko igihe nikigera Imana izatugororera. Ariko ashyiraho ijambo rikomeye ari ryo ngiye kugira ngo tuvuganeho muri iyi minota mikeya tuba dufite. Arababwira ngo nitutagwa isari. Abantu benshi ikintu cyica abantu ubundi si ugukizwa, ikintu cyica abantu si ukwemera Kristo nk'umwami, ikintu cyica abantu si ugusenga, icyica abantu ni ukugwa isari. Ikintu cyamaze Abisiraheli mu rugendo ni imyaka bamaze. Ubundi bari ubwoko bw'Imana, batangira urugendo bitandukanyije n'andi mahanga. Ariko kubera iminsi yabaye myinshi mu nzira, Abisiraheli bashirira mu nzira, baritotomba, uko bwije n'uko bukeye havayo bake, bitotombera Mose, abandi bigumura, kugeza ubwo bashiriye mu nzira. Kandi bene data, ibi bintu byabaye ku batubanjirije, byabereyeho kutubera akabarore, byabereyeho kutwigisha. Ibica imbere yawe byose, abantu bahaguye imbere yawe bakava mu gakiza, abantu basubiye inyuma bakava mu byizerwa, byabereyeho kugira ngo wowe witegereze, ufate ingamba nshya, ukomeze urugendo. Iyo utabikoze uba nkabo, bagwa muri metero 100 wowe ukagwa mu 150. Uru rugendo ni rurerure, niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo ingororano zizahabwa umuntu utazagwa isari. Gukora neza ni byiza, ariko ni ugukora neza igihe cyose. Ntabwo ari ukugira weekend ya pause, ntabwo ari ukugira igihe cyo kwinezeza. Umuntu unezeza umubiri abihitemo. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo ni umukozi w'Imana, ngira ngo arimo Nehemiya, arimo yubaka, yarababwiye ati rero ndabona ibi bintu muri kubikerensa, mureke mbagira inama. Niba ari Imana muzakorera muhitemo, niba ari Bayali muhitemo, ariko nge n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ubu rero ni igihe cyo guhitamo, kandi ibyo uhisemo akaba ari byo ubamo. Amahirwe yose ari imbere yacu. Gukorera Imana harimo ubugingo, gukorera iyi si, kwivuruguta mu byaha, gusubira inyuma, harimo urupfu. Ni uguhitamo rero. Ariko ubwo bugingo uhereye igihe cya Yohana Umubatiza buratwaranirwa, kandi intwarane zivugishamo imbaraga. Ariko umuntu utazagwa isari, umuntu utazacika intege, umuntu utazasubira inyuma, umuntu utazareka gukora neza, Imana imubikiye ubugingo buhoraho. Ayo ni amasezerano abera bagendana, ayo ni amasezerano atajya agira igihe ava ku isoko, ni amasezerano atazarangira kugeza igihe Imana ihamagariye uwo yasize umuntu wayo. Pawulo rero abwira iri torero, arababwira ati ntimuyobe, ntimwishuke, ibi byose mukora muzabisarura. Ibyo umuntu abiba nibyo azabona imbuto zabyo. Gukora neza imbuto zirahari, no gukora nabi zirahari, amahitamo ni ayacu. Inama rero nabagira muri iri jambo ry'Imana nanjye nigira,
mureke dukorere Imana kandi tuyikorere dutinya, dushyizemo imbaraga, kuko igihe ni gito. Yesu ari hafi kuza kujyana itorero kandi azagororera umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Niko Yohana yeretswe ari i Patimo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Mana, tugushimira ijambo, uriherekeresha imbaraga zawe, kandi ari njye urivuze n'abaryumva. Uturinde kuzagwa mu nzira no gucika intege, uduhe imbaraga zo kugukorera ibihe byose, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.